amafaranga n'umugore mwabahungumwe mwabagabomwe mwibuke ko hari ahantu museseka hari igihe muzaseseka mugakuramo intozi habamo n'intozi gake se nkeya hari ahantu kizizaba rya rere umva ari kizaba rya ibipipe ibipipipe muzajya mubikuramo hajemo intozi mwabahungumwe musesekera mawo bizabakoraho mujye wamenya ko hari muri guseseka ari mu muriro mwabakobwa mwemera ko basesekamo nta mifuka iriho mumenye ko ibyo babasesekamo ibyo babamenamo ntabwo ari amazi ejo ndizaba ari nyarwege nitaba nyarwege umenya neza ko iriya miti ufata ya buri munsi ya buri minsi itatu ufata ngo udasama urimo kwica itazakora urimo urica imisemburo uri muri ica imisemburo ya misemburo urimo urayangiza ejo uzashaka ntubyare nunabyara ujye ubyara abana b'ibigoryi ariko abaho ariko rero mureke mbabwire mwabahungu mufite ikibazo kitari kimwe pe ubundi abakobwa beza muzaborongora mu mamare nge nicyo kibazo niba ishobora gusanga wenda imana yari isinzirije ibyo byashoboka umuntu arashonje afite ikibazo cy'abana batari kujya ku ishuri wowe uramubwira ngo nazane amaturo kugira ngo abana bazajye ku ishuri na twa tundi dukeye afite uri kutumukuraho abakristo mwagiye mureka kubinjije akibaze vurema nka Ezekiel akazavuga ngo agiye kugusengera ubona inzu atagira n'isogisi abana banyu birwa badakarabye ngo muri mu rusengero umugabo wawe yakumva akeneye umugore akajya kuryamana n'umuyaya warangiza ngo umugabo yaguciye inyuma dia ubwo se ahubwo ataguciye inyuma yakora iki abagore b'abakristo bafite icyo kibazo ni ukuri ibintu ndi kubabwira nayo babwira nk'umuntu ubizi kandi ubihagazeho njye nagenze mu ngo nyinshi z'abakristo ugasanga umugore wagera akakubwira ngo mumaze mu masengesho iminsi itatu wareba urugatashye mudi ugasanga ibyatsi byageze ku muryango atazi no guharura ku irembo ugasanga isi miheruka gukoropwa mu minsi itanu ishize uwo mugabo uzatahira muri uwo mwanda diya nagenda akajya kwa nyira misago uzi gukaraba witeye agaporofe washashe neza azahabye akamufata neza ejo zavuga ngo yaramutwe ntago ariwe wamumuhaye ubwo mwabarokore mwagize ubwenge ko imana yaduhaye ubwenge ngo dutekereze ko imana imitwe yaduteretse ku mutwe ko atari otamaro akaba atari amashu mwatekereje neza mukareka kwikorera imitwe iriho ibisunzu mwa mwashyizemo kanta y'umukara kuki mudakora ibyo yesu yakoze yesu ntiyigeze asirimba yesu ntabwo yigeze avuze ingoma nta n'uwayimuvugirije yemwe yakuriye mu ikanzu imwe n'ikiremba mu mutwe nk'uko mujya mubyerekana ariko se gusirimba mubikuraye jyewe mbona biriya bintu ntaho bitaniye no kujya muri buwate ugaceza ingoma za wenga muzika nimba ari wenga muzika nimba ari werasoni mwese biriya bitaniye n'igikongo mana unyonga ikibuno igitutsi noneho hagira igitutsi mana nanga we kasu koko wagiye wihangana ukamenya ko ejo uzabyara njyewe gasuku nabwiye ngo afite ikibazo mu mutwe ntabwo ari muzima nuko urararwaye ubundi se buriya ntabwo leta y'u rwanda ifite uburenganzira busaba ko cano y'akasuku bayifunga sinzi ariko birashoboka njya numva aricyo cyonyine leta y'u rwanda yakora ubu twese iyo tuza ko abakire mwari kujya muco abakire bari kujya bacukurirwa n'andi imisarane izo bese zanyu zari kujya zicukurwa n'andi nagiye mutwubaha ntimutunagire nk'imisarane nawe ubuzanyemo ntabwo ari keza none se si byo imva zanyu zari kujya zicukurwa n'andi se iyo abakene tutaza kubaho mukanya uravuga n'isanduku none se isanduku zanyu zari gukorwa n'andi Yes, reka nongere mbasuze ndetse mbifurize gukomeza kuvuga neza aho muri mudukurikiranye muri benshi ndetse mwemeza kugira ngo mbifurize ibihe byiza mwese muduhoza amaso cyangwa se mwese mukuna mugakurikirana ibiganiro tubagezaho umunsi ku munsi reka tuzabona abari mu Rwanda
aho natwe dukorera kansuza abantu bari hakurya y'u Rwanda cyangwa se bari mu bihugu bitandukanye bihana imbibi n'u Rwanda mbabwira ngo turabakunda kandi message zanjye cyangwa se ibitekerezo byanyu bitugeraho igatanu kuri gatanu ndetse natwe turabakunda kakanya twagarukanye na mama Gisa amwita mama Gisa I'm here you are here yeah ariko bana iyo utangiye kuvuga ubundi ntawe umushaka kugira ngo ucece ma numva ugomeza numva umushaka kugira ngo ukomeze uvuge maisha entertainment mumeze mte tumeze neza nanjye meze neza ya kuramba n'ukuramuka yego umuntu yaramutse aba yarambye bakunze ba maisha entertainment namwe muri amahoro turaho natwe turacyarambye aha bivuga ngo natwe ya kamera umeze neza bamwita jato nese jado yos urakomeye oh wow ubu ngo abantu bitwaga ba Jean Dodie ngo ubu bitwa ba Jado yego ba Jado haba Florence bakibaho ni ba fofo ba fofo yego haba Claudine bakibaho ni ba koko abandi ni bandera ba Joni ba Jo haba Jean bakibaho ba Jenny Sandra, Sando. Yama, ubu senge nzita ndera. Harya witwa nde? Safi, ubu senge nzavuga ngo iki? Ubwo uri Jacqueline. Ah, bya Jacqueline ndiwe. Ubwo aba witwa Jacqueline. Ah, Jacqueline. Oya, Jacqueline. Je nitwa Gisa n'abatware cya Rusengo. Mhm. Ego. Gisa n'abatware cyaki? Cya Rusengo. Cyagize gute? Cya Rusengo. Siko utabaye mu nka wabibwirwa n'iki? Wowe wabanye n'inka. Nge ndi umwana wo mu nka. Wanyoye inka. Mana yanjye. Njye ntabwo nari mbize. Ariko buriya icyo urya nibaza n'iki? Sinza ahantu nigeze nkabona ariko buriya hari ibintu Imana ikora bisa nk'aho biba bitangaje. Njye nibajya bavuga ngo ni gute ngo inka y'igaju ikamwe amata y'umweru. None se umuntu ko ava amaraso akonsa amashereka. Kubaye byibajije ntago waba ufite ikibazo. Nyine ni handi umuntu avuga ati Imana kuko iri kandi irakora. Yes. Umuntu utemera reka nkubwire mhe. Umuntu utemera Imana afite ikibazo kitari kimwe. Mhm. Yego. Kuko nimba ushobora gutera igishyimbo kimwe intete imwe ikazamuka ikazaha amababi amababi akazaha imbu indabo zikavamo kakantu bakita mu kisene kuko bakita kakazamo ibishyimbo. Imuteja umuteja ukazazama ibishyimbo no kuvuga ngo Imana irahambaye muhi abantu batemera ko Imana iba bafite ikibazo Imana n'umukozi w'umuhanga kandi kindi hari ikintu cyanekereza kucyo udatekereza ngo ubundi bira bintu biba bibaryari n'urugero gutera ushiduka ikimera cyarazamutse ntushobora kumenya igihe cyereye kuvuga ngo nibanga ry'Imana rero ubaye utemera ko Imana ihari waba ufite ikibazo aba ufite ikibazo yego none se abavuga yuko ngo basenga nyenya numva mu madini nago nge ndu umuntu mu idini cyane ukumva ngo hano ngo dusenga Jehova ngo hano ngo bafite nyine uburyo baba baragiye baklasifiyemo imana zabo cyangwa se ukwemera kwabo ngo hano ngo twe ngo tuvuga Yesu ngo nago tuvuga Yesu ngo hano ngo twe ngo dusenga ngo Muhammad ngo nago dusenga nago twemera ngo Yesu bira bintu wowe ubivugaho iki ubundi icyo nemera nuko hariho Imana imwe yo mugenga wa byose yego hanyuma ari Yesu ari na Muhammad n'izindi ntumwa zose zabanjirije izo ntumwa ni ntumwa z'Imana nyine n'abantu Imana yakoresheje ibaha ubutumwa bwayo kugira ngo babashe kubugeza ku isi hose nyine niko mbyumva ni nako mbyemera ariko kuvuga ngo Imana ni Jehova nimba ari Kiheburayo Jehova ni Kiheburayo cyangwa ni Kilatini nk'uko mu Kinyarwanda Imana tuyita Imana sibyo mu Giswahili bakayita Mungu mu Gifaransa bakayita Dieu mu Cyongereza bakayita God yego mu Giswahili bakayita nyine ni Mungu harya Mungu noneho bisobanura rero ngo Jehova ni izina ry'Imana ariko mu rundi rurimi yego ego nje niko mbizi niko nabyumva ubwo wowe ntago ariko mbyumva ahubwo niko bimeze ego
Ntese ubwo abayitandukanye bakumva ko Arabu bakabyita ikitwa Allah. Ego. Hari arahantu kera nigeze kwiga ariko byari ibigo nyine birabo byakira abana nyine basenga mu bigo bitandukanye. Aho kajya kumva kumva umwana arahagaze. Ngo ngiyewe ngo nago tujya dusenga ngo duhumirije. Abandi ukumva ngo ngo ngiyewe ngo nago ngo naririmba ngo indirimbo y'igihugu. Uzu ko ari abana kera bajyaga babipfa n'inyuza n'abayobozi b'ikigo. Iyo ni imyemerere y'abantu nyine, iyo ni imyemerere nyine y'amadini. Ngo nk'abantu nk'abayehova ngo nago baririmba. Ibwo nyine nawe ni imyiko imyemerere yabo ibabwira. Bafite aho babikura. Ariko natwe kuririmba mu Islam nago tubyemera. Kuririmba. Yego. Kuririmba nago tubyemera kuko mu gitabo cya Salomo. Sinzi nimba mu gitabo cya Salomo, nimba bavuga ngo indirimbo ya Salomo, indirimbo ya Salomo. Hari ahantu havuga ngo iyo mirindi yanyu nizo ngoma zanyu. Imana ibwira abantu iyo nimba bavuga ngo iyo mirindi yanyu izo ngoma zanyu birasakuriza. Yego. Urumva? Bavuga ngo ntabwo twemerewe gusenga tuvuze induru. Ikintu kikwereka ko tutemerewe gusenga tuvuze induru cyangwa se duhamiriza ya tuvuze ingoma nuko abakristo bazamfashe banyereka ahantu Yesu yigeze asenga avuze ingoma banyereka ahantu Yesu yarafite abigishwa ariko ntiyigeze agira abaririmbyi. Suko byari bimunaniye. Suko atarazi ko bikenewe. Nimba Yesu ataragize abaririmbyi. Hagira ababyinnyi. Kubwa Yesu bakaba batarasirimbye. Kuki umusirimba. Nimba mwemera Yesu by'ukuri nk'umwami wanyu n'umukiza. Kuki mudakora ibyo Yesu yakoze? Yesu ntiyigeze asirimba. Yesu ntabwo yigeze avuza ingoma. Nta n'uwayimuvugirije yemwe. Yakuriye mu ikanzu imwe. Yego. N'ikiremba mu mutwe. Nkuko mujya mubyerekana. Ariko se gusirimba mubikuraye. Ngo babasakuza ngo badusakure. Ngiye n'isenye nigeze kujyamo nkumvura muziki nkumvuge. Unkubise mutwe nkumva ashaka kwiruka. Ngiye mbona biriya bintu ntaho bitaniye no kujya muri boîte ugaceza ingoma za wenga muzika n'imbare wenga muzika n'imbare. Werason. Nese biriya bitaniye ni igikongomano nyonga ikibuno. Kandi ubugomba kubyinisha ingingo zose z'umubiri. Urakoze cyane. Ni ukuvuga ngo rero biriya ntaho bitaniye na boîte. Nubwo boîte iba nijoro wenda babasenga ku manywa ariko ntaho bitaniye. Buri ijoro ryabo riba ku manywa. Riba ku birashoboka. Ariko ikiriho ntabwo biriya bintu byemewe. Yego. Gusenga Imana ni bucece. Ntabwo gusenga Imana ari ukuvuza induru. Kandi ni ukuvuga ngo iyo usenze Imana mu ibanga rikomeye ukabwira Imana utuje ntekereza aribwo yakumva kurusha kwibwira uyisakuriza. Imana ntabwo ikeneye imirindi n'inzogera ntabwo ikeneye. Ese buri Imana ibi byumva buriya bintu babasakuza. Buri Imana yabyumva ite? Mbwira Imana ese ko ari inyembabazi buriya nyine nitega amatwi kavata abana banjye reka mpfe kubumva. Ni inyembabazi nyine ni nyine mpuye nyiri imbabazi ariko njye mu myemerere yanjye ntabwo mbyemera. Imyemerere yanjye nk'umuyisilamu kazi ntabwo mbyemera. Ntabwo mbyemera. Ako abari akantu kaba kanyuzemo kugira ngo wenda n'abantu badukurikira babone no kugira ngo tujye tuganira ku nsanganyamatsiko zitandukanye. Uyu munsi nshaka kugira ngo tuganire ku bintu bitandukanye mba nagiye mbona kuri za social media. Uyu munsi nawe uri umwe mu bantu bayiriho cyangwa se uri mu bantu bazikoresha cyane. Ubundi social media kuri wowe ishatse kuvuga iki kuri wowe? Social media kuri njye nyifata nk'indorerwamo. Nifata nk'indorerwamo itwereka ibintu bitandukanye biri binyuranye y'amakuru atugomba kutugeraho cyangwa se nk'indorerwamo tugomba gukuramo inyigisho. Ni nk'ishuri. Buriya social media uyukoresheje neza ibishuri kuri wowe n'uyikoresheje nabi irakwangiza. Nuko nyifata. No kuyifata. Uyu munsi usigaye usanga umuntu ufitanye n'undi kibazo yitabaza social media kugira ngo amuharabike cyangwa se amutuke cyangwa se amwandagaze mu buryo kimwe cyangwa ubundi. Ibyo ugasanga rimwe na rimwe biremye icyaha. Yego. Ari byo ejo bundi byagarutsweho n'umuntu bita Murangira Tsiera avuga yuko hari abantu benshi bagiye bakora ibyaha. Ubwo ndavuga uhagarariye Nuzaribwo n'umuvugizi mukuru. Avuga yuko hari ababikora ariko batazi ingaruka zabyo cyangwa se batazi neza ko bino bintu biharumwa n'amategeko. Ejo bakaba bakwisanga mu nzego z'iki
z'umutekano cyangwa se mu bisanga wenda mu bigenza cyaha bite nuko bakoze icyaha batazi neza ko gihanwa n'amategeko wari kugize icyo wumva ko uyu munsi umuntu ashobora kuba yahanukira cyangwa se yakwifata kugira ngo ajye kuri social media tuko umuntu kubera ko ngo uyu munsi ari uruvugiro rw'abantu ruri ariko se uretse no kuvuga ngo ubundi mu muco nyarwanda se reka tuvuge mu Rwanda cyangwa nahandi nje ntekereza ko abantu bose n'umwana ukivuka ukimenya kuvuga aziko kubwira undi ngo wagicucu ari bibi yego sebyo iyo umwana bikoze ariko umwe n'umubyeyi aramubwira ati icyo kintu ukoze ntuzongere ni kibi umuntu wese akura aziko gutukana ari kibi ari bibi nkuko dukura cyangwa se tubaho tuzi ko kwica ari icyaha nje ntekereza ko no gutukana ari icyaha oya ni icyaha byo ni icyaha kandi gihanwa n'itegeko yego sinzi rero nimba ahubwo ari cya gihanwa n'itegeko ku muntu wagitutse undi barebana cyangwa se ku muntu akaba atari itegeko ku muntu wagitutse undi abicishije mu bundi buryo nje rero byose mbifata nk'icyaha nje mbibona nk'icyaha nkurikije uko amategeko y'u Rwanda abiteganya cyangwa se nkurikije uko byasohotse mu itegeko nshinga njye mbona neza ko cyangwa se numva neza ko gutukana ari icyaha aho wagikorera hose ni icyaha ahubwo se wenda cyangwa se kikaba icyaha kuko wenda uwo watutse yakigize icyaha ushaka gutuka umuntu ntakigira icyaha atakikureze ntekereza nta wundi wagikurikirana ariko yakikureze cyaba icyaha mbikubajije bitewe n'uko mu minsi yashize hari saga yabaye yo witwa ngo ni Kasuku cyangwa se ngo ni Jay Squeezer atukana n'abasore cyangwa se atukana n'abahungu bo babakomedie cyangwa se abanyarwenya avuga yuko umwe yitwa buri kanu na buri nguni umwe avuga yuko Kasuku we yabatukaga avuga yuko hari se wabo ngo ari umwicanyi n'ibiki n'ibiki ibintu byinshi byabaye byo nago wajya kugarukamo ngo byose ubyiteho ariko no habantu baje kugaruka nyuma ejo bundi muri space nabyo bivugwaho ndetse no baravuga ngo kuki hari abantu bashobora kuba niba uyu munsi icyaha cyo gutukana hifashishwe imbuga nkoranyambaga niba ari icyaha gihanwa n'amategeko kuki hari bamwe bahanwa hakaba hari n'abandi badahanwa ubwo bagarukaga kwitwa Kasuku we n'umuntu igihe cyose bakomeje gushyira mu jwi bavuga ati uyu mugabo mu gitondo yagutuka abasaragutuka habasamuzi baragutuka ati kuki wadahanwa nk'abandi kandi nabo akora ibyaha bihanwa n'amategeko ntago nzi Kasuku urwego afatwamo muri leta ntago nzi nimba Kasuku ntekereza ataba mu Rwanda yego ariko ajya haza ariko nanone nkatekereza neza ko Kasuku nanone byaba icyaha cyangwa se bikagirwa icyaha ari uko yatutse ya murezi nimbo yatutse atamureze ntabwo ibyo bintu retse ibyo byinjemo ntabwo yabivamo ubuso tuvuge ko uyu munsi Kasuku ntabyaha yaba afite wenda biri muri ibu cyangwa se mutegereje iby'abantu bagiye bamurega ntabwo mbiza ariko birashoboka bibaye bihari byaba nyine bigize icyaha kuko urumva umuntu arega kuko yababaye yababajwe n'icyamubayeho yego abaye rero abo bikorera batababara bakabifata nk'aho bisanzwe wenda baba babiziranyeho yego ariko nimba batabiziranyeho ntekereza bafite uburenganzira bwo kumurega kuko Kasuku nubwo ari hanze ariko n'umunyarwanda kandi ugendera ku mategeko y'u Rwanda yego bisobanura ngo rero baramutse bamureze ntekereza bamuhana ntabwo isa turi bubishyira kuri leta yacu kuko nta wamureze ngo bange kumuhana babaye hari uwamureze leta ntikurikirana icyo kintu kandi bigaragara nicyo cyaba ari ikibazo ariko nimba nta muntu wamureze njya ntekereza ko nta kundi nyine tuzajya tubifata gutyo ariko nanone ngaruka kuri Kasuku uri umuntu w'umugabo ejo uzaba umupapa ejo uzabyara abana bawe bazumva ibiganiro ukora ese koko birakwiye ko utukana ibitutsi bimeze kuriya yego atukanye ibitutsi akoresha imvugo nyandagazi zikabije zisesereza ahubwo zikomeye cyane ziboze njye niko nazita ziboze kuko oya ariko rero datinye no kuvuga ko ameze nk'umwana utararizwe ariko se ubundi muri abo ubona buri uburere buhari ntago mbizi kuko sinabanye nawe ariko ikigaragara ntago waba uri umuntu warezwe n'ababyeyi bombi warahawe uburere na papa na mama
warakandagiye mu ishuri ukiga maternelle ukiga primaire ukiga secondaire ukaba muri societe yego mu kanwa kawe hakaba havamo ibintu bimeze kuriye impressionne uri umunyarwanda vuga amagambo nkariye nkariye njewe ibintu byose njyankunda kubera kuko iyo mbire byumeza ruraze kuko ntashobora kuvuga amagambo biratarashyiramo igitutsi kandi cyurukoza soni ntashobora kuvuga umuntu atamututsi ashobora kuba afite uburwayi cyangwa ari byo bamuterereje njye niko mbitekereza ashobora kuba afite indwara runaka yamuteje cyangwa se akaba afite umuzimu cyangwa igini ryamuteje gutukana kuko hari ibintu noneho hari nubwo atuka umuntu ubona wumva nta kibazo bafitanye hagatuka umuntu muri blaga kandi akamututsa igitutsi kibi ukumva nyine ni nk'indwara arwaye njye naramubabariye kuko nabonye ashobora kuba ari indwara arwaye umenye yadatukanye yumva adatuje agomba kuba atukana igihe kugira ngo atuze nuko atukana Njero naramubabare nta nubwo nkimutinda mba mbona afite ikibazo. Yego. Aho umuvugizi wari cyangwa se murangira Thierry yavuze yuko ngo hari uburyo bushobora kuba ibyo byabyagabanye cyangwa se hari uburyo ibyo byashobora kuba wenda byavanwaho cyangwa se abayikoze bagahanwa. Aho Scovia yayisagaruka amubwira ati se byashoboka yuko abo bantu twajya tu umweda mwagumwe mu bushobozi mufite. Nkajya mu batumeze cyangwa se mukabahamagara mu bwa ati wakoze ibi byaye bya uri kunuzongera uzahanwa cyangwa se tuzagucisha akanyafu nawe avuga yuko bishoboka ko iyo bintu babikora ariko nanone hari utafata abantu bose kazi kaba kagiye none kuba kandi kazi ko kugira wiri munacunga abantu bari gutukana iyo byo byashoboka byo none njye wabonde ikintu ngendeba kugeza iyisaha gasuko mu munyarwanda kandi yatwa nabira bitutsi nubwo hari abatabyumva mu kinyarwanda yego nubwo hari abatabyumva mu kinyarwanda ariko umuntu ashaka kuba ariko n'undi akamusobanurira ngo avuze gutya yego bisobanura ngo ntagarurubwa kuri gasuku gusa nurubwa no kugihugu cyacu nk'umunyarwanda yego nurubwa no kugihugu cyacu ariyo mpamvu nge numva na leta yacu yamukurikirana ikamenya niyo singombwa kwimuhana byiburi kamwegera ikamuganiriza kamwereka ko icyaha yakoze kamwereka ko ikintu ari gukora ntabwo ari kugikora kubwe ahubwo arimo arambika isura mba abanyarwanda hari nk'umuntu wo mu diaspora cyangwa se uri hanze wenda wavukiye hanze ariko w'umunyarwanda akaba azi ko kasuku wenda yakuriye mu Rwanda akaba ari ibiganiro bya kasuku wenda akabyumva avuga ati burya se abanyarwanda ni gutya bameze nuko umuteye urumva nimba twara abanyarwanda mu Rwanda harabaye genocide yakorewe abatutsi umuntu azi u Rwanda kuri ayo mateka akongera akamenya na kasuku kuri ariya mateka nyine ngaho numvira isura u Rwanda rwacu noneho rufite yego urumva nyine ko aragiye kutwambikwa ikintu wagiye kwambika urwanda rwacu ikintu gikomeye ikintu igitutsi none wagira igitutsi mana nanga we kasuko ko wagiye wihangana ukamenya ko ejo uzabyara abana bawe bakareba bino bintu si ubuko ko nka mama wawe ukubyara nimba hari akaba areba ibiganiro ukora nk'umuvandimwe wawe ese ikitegerereza uri kumuha cyangwa isura nziza uri ko iri kwambika famiye yawe ni iyihe kuvuga ngo aho mama wacu aravuga ngo dore wa mwana ufite wabyaye ikihungu gitukana ibitutsi bibi none se urumva uri kwambika famiye isura nziza nukuri gerageza gutukana ntago ari umuti niba ufitanye ikibazo n'umuntu yego ntago kumutuka ari umwanzuro kandi igitutsi nta ubu ni njye gasuku nabwiye ngo afite ikibazo mu mutwe ntago ari muzima nukuri ararwaye ahubwo batabare famiye izajye kumuvuza none se buriya byaba ari ukuri ntago ari ukuri ko yaba ari muzima afite ikibazo ntabwo umuntu uri normal yahera ku itariki ya mbere atukana akagera kuri 30 umwaka ugashira atukana ibitutsi bimwe kandi bisa bifite isura imwe ngiye byarandenze byarananyobe naho ikigaragara cyo arimo arambika leta y'u Rwanda ikintu kitari cyiza nimba ari umunyarwanda akorera kuri YouTube akaba atukana ibintu bimeze kuriya ntabwo ari guharabika we wenyine arimo aranabika na ku Rwanda n'abanyarwanda muri rusange yego kugira ngo bicike cyangwa se mu buryo bwo kugira ngo iki cyaha kivanwe cyangwa se kugira ngo iki cyaha kigabanye icyo nakwita ngo ni umurindi wumva hakorwa iki ubundi se buriya ntago leta y'u Rwanda ifite uburenganzira busaba ko cano yakasuku bayifunga sinzi ariko birashoboka njye numva ari cyo cyonyine leta y'u Rwanda yakora bakamuha igihano kirunaka cano bakaba bayifunze nabura hatukanira azisubiramo
bakayifungaho wenda nko kwese bagatofunga Instagram ye ego cyangwa imbuga zose akoresha akoresha bakazifunga kandi nziko bishoboka sinzi nimba bishoboka ko ntekereza ko byashoboka bagasaba bakabifunga hanyuma bakamuhamagara akaza bakamuganiriza bamara kumuganiriza akemera abanyarwanda cyose akemera leta yacu ko atazongera gusubira kiriya kintu babona atazagicika rwose social media bakayimukuraho kuko ntekereza aratwandagaza aratwandarika nimba ashaka gufata umuntu w'umubyaka mutuka ku bice byo hasi n'umwana utazi icyo kintu ariko cyitwa gahita amenya uko cyitwa ni ikibazo gikomeye umubyeyi ubyaye ufite abana ufite abuzukuru mu papa mukuru akamutuka ku mabere ya mama wabo n'ibiki byose n'ibindi bintu ntari buvuge kuko ngiye n'umubyeyi ntago icyo kintu natunyuka kukivuga ariko n'ukuri nimba leta y'urwanda ifite uko yabigenza yabikora simvuze ngo nibikore kubera ko ibihagarike burundu byibura babanze banamuhamagara bamuganirize bamwereke icyaha ari gukora bamwereke ingaruka yacyo bamwereke ko ari guharabika igihugu kuko nimba ari ibira bitutse bitukana mu kinyarwanda nimba bitukana mu kinyarwanda rero arimo araharabika u Rwanda sibyo mu nyungu zacu twebwe abanyarwanda n'u Rwanda rwacu mu rwego rwo kutambika u Rwanda rwacu isura mbi njye numva ari cyo bakora nicyo bakora yego nyuma yaho rero ubwo mu bintu byagiye ndabigarukaho cyane mbashaka kugira ngo nawe utuhe amakuru cyangwa se utubwire ukuntu ubyumva n'indi saga yagarutsweho yaturudi Rwanda uyu munsi maze iminsi igera hafi nko muri 3 cyangwa 5 irangiye ko hagarutsweho bari abakobwa bakora muri zaturudi Rwanda cyangwa se bafasha zira kampani zitandukanye mu rwego kugira ngo bakire abakiriya babagana mu rwego kugira ngo batembeze abakiriya babagana babereka ubwiza nyaburanga bugize igihugu cyacu mu byagarutsweho ngo harimo kuba bari abakobwa ngo mu rwego kugira ngo bahitwemo cyangwa se mu rwego kugira ngo bahabwemo akazi icyo ari ikintu cyamire ngo bashingiraho ngo ni ngo kuba bari abakobwa agomba kuba ari abakobwa beza icya kabiri ngo nuko bari abakobwa ashobora kuba bateye neza kurusha abandi ngo ibyo rero uba utabyujuje cyangwa se ubaye ibyo izo principles utazifite ngo nakaze ubugomba guhabwamo hariye ese ku giti cyawe wumva ko bari abakobwa wenda bagiye muri ayo marushanwa wenda iy'amagare baba bagomba kuba ari abakobwa bameze gutyo kuko kandi tuzi neza ko hari abakobwa wenda benshi wenda beza batanateye gutyo cyangwa se batari inzobe cyangwa se batabindi by'imiterere n'ibice yandi abandi bashingiraho baba bafite ubwenge kandi banize kandi birakarakazi bazi kugakora neza kurusha abandi icyo kintu ndabwo gikomozo nkivuga ho nta icyo kintu cyo kuvuga ngo bazagendera ku bwiza bw'umukobwa hari benshi bazima amahirwe yo gukora no kuzamura ubushobozi bwabo kubera kugendera kuri bwa bwiza kandi umuntu ashobora kuba ari mwiza ariko adafite ubwenge yego sibyo umuntu ashobora kuba ari mwiza physically ashobora kuba ateye neza ariko mu mutwe hari nta kigenda hano naguciye mu jambo reka maze mwumvishe kano kantu ka Scovia je turu di Rwanda nuko ngo bataje mu turu di Rwanda ntiyaryo ubwiza bwa kobwa nyarwanda ngo bwahamwe abanyamahanga banyungaga kuwe mwanya dukuye kwakira abantu ngo guhamuka ubuze igituma tuvuga ngo ikintu nikiza kiracuruza ntabwo yigeze avuga ibicuruzwa bazanye ni kimwe mu byari bihari baguraga ngahe bafite ikimero mbese bacuruzaga inzoga bagacuruza amatera harimo n'abakobwa beza ubwo bwiza rero urebye hano ushobora kubona nyine wowe impamvu uri mu Scovia ntabwo we wabibona uri mugenzi wabo bakobwa ubwiza bw'umugore babukoze iki busakari inzu utera akanyamuneza nyine ko niba rero ubwiza bw'abakobwa mujya gutanga akazi mugahitamo abakobwa beza aba bakobwa banyu mukomeza gushyira imbere mukabagira mutya mujye mure ku bwiza bubyazwa umusaruro hanyuma iyo umaze kuvuga ko materu yiryamye hamera neza dukora icyo abashaka kuryama turabaguraza ubundi umukobwa nakubwira ko ari mwiza tuvuga turi mwiza wigishwe abantu mwese mwatanzeyo dosiye bakabima equivalence abo mwishoboye kuri heke duhana umunsi tuzajye kuri heke twumve iki kibazo uyu muvandimwe ubwo yakoze icyaha ariko ibyo byo birasobanutse birasobanutse nukuvuga ngo nicyo nyine navugaga nkavuga nti nimba bahaye umuntu amahirwe yo gukora muri turu di Rwanda ari mwiza ariko nta musaruro wundi ari butange muri turu di Rwanda ajya kumurika ubwiza gusa kuvuga ngo harimo subwo navuga ngo harimo nyine harimo kudashyira mu gaciro mu bihe buryo kuvuga ngo hari umukobwa uba ari mwiza cyangwa se atari mwiza bigaragara cyangwa se cyane ushoboye gukora kira kintu kandi akagikora neza akaba atarahabaye amahirwe noneho wa undi mwiza akajyaho nyine kubera ko ari mwiza
Nu, ubucuruzi bira ngiye nabifata mu rwego rwo gucuruza abakobwa kuko nimba azam wa mugani nkuko Scovia yabivuze nimba ari umukobwa mwiza akazajya muri hoteli aho abantu bari akamusasira uvuga ngo arasasa byose ntago ari busase rero matera gusa sibyo arasasa nibindi bisobanura ngo rero ntago ari turu di Rwanda ntago ari beza muri turu di Rwanda ahubwo ni beza mu gitanda aho bari buryamane n'abari muri turu di Rwanda ubwo ibyo nibyo uvuga ko byabyazwamo inyungu nta nyungu ihari nta nyungu yarahubwo barimo barabangiza barangiza bari abakobwa kuko iyo umuntu deje amaze kwibonamo ko ari mwiza akaba azajya abona iby'ubuntu kuko nimba turu di Rwanda hazamo bari abakobwa bari abagabo bavuye hanze bakazana bafite n'amafaranga byongere amafaranga bayazana bakabona aba bakobwa babazaniye nyine uracyumva icyo bizabyara sibyo se ibi bintu mwitonde bitazaba nk'ibya Prince Kid muri Miss Rwanda abantu bakora muri mu isiganwa rya magari bagende neza gake gake bitaza bafite za company bafite ama company batazamera nka Prince Kid ako rero nokuri gisa nange rwose wabuga ni wenda uyu munyamakuru wo kwa nuza kwa Scovia aho rwose nokuri ku Imana urebye babakobwa baba barimo pe ni beza rwose kuba ari beza nawe ushaka kutababona kuko nange ubabone wenda kwa ko nawe uri umugore oya ngiye kubabona nababona nta nico bitwaye ahubwo se umusaruro waba muri turu di Rwanda nuwuhe dabore nje nico nibaza abana banyoye nka pe aha yego nje nyine ndibaza umusaruro wabazadusobanurire dabore umusaruro waba muri turu di Rwanda nuwuhe muri turu di Rwanda nuwuhe umusaruro waba buri ara usha musanga abose abari bo bazi umusaro wabo icyari cyo bazaze hano bakidufa yesa amazi ubundi ari amazi bahereza abari abantu bari abantu bawitabiriye ari amarushanwa ari amazi n'indo yabayeza atari ari abakobwa kubereke abahungu se nago bayabangwa nuvuga ngo wa mugani se badahari turu Rwanda n'ukina ntago nyambona abahungu nange benshi turu di Rwanda bari abakobwa badahari ntago yaba uvuga ngo turu di Rwanda ntago bari turu di Rwanda ahubwo ibari turu di bakobwa ntago ari turu di Rwanda y'amagare ubwo ni turu di bakobwa ni turu di Rwanda y'abakobwa yego ko nabarimo ariko subu niko nabarimo nabonye abanyonga amagare none se wa mugani bakora kuri feri yego banza bahindura barabasunika hazamuka bahindura amapine bahindura amapine nyine ukibaza ngo nyine hari ibintu babitumvikana niyo mpamvu ni kukubwira ngo bagende buhoro bataza banka Prince Kid abantu bafite izi company bajye batekereza neza yuko ibyo Prince Kid byamubaye batora bagendeye ku miterere y'abakobwa kandi tureba neza tuzasanga hari imicuruzwa ry'abana b'abakobwa muri turu di Rwanda kuko nimba hajemo ubwiza nta yindi objective ese ubundi abanyarwanda bose ko turi beza bagiye bafata nange w'umukecuru aya ngo harimo n'aba bari kuzabaza abahezi harimo ngo n'ese ubwo igihugu cyose gifite abantu beza gusa ako se ubundi umuntu mubi numeza ate ese wabonye igihugu ubundi cyabamo bakire gusa agomba kuzamo n'abakire ubundi se umuntu mubi numeza ate umubise biterwa nyine n'imyumvire n'uko ubureba ubwo ni nkanje ibyo ntabyo mvuze buretse gato biragukoraho binkoraho nk'ibyarorera ariko se byankoraho byagira nkanje w'umukecuru bampaye akazi nkajya nibonera icyo ngaburira abana banjye babiki nyese ubwo nushoboye no kugenda mukanyura utangira utake bagendesha amaguru nkagendesha umugongo utangira utake ngo rubandimande iki ngo iramfashe ngo mu mugongo hehe usabashobora kugenda we inara sose icyo nanjye nagerayo ah gacye se n'ejo fite worashaje ariko we nanjye nazamiga abagirutse bafite aho nanjye mbakurikira mfite n'igare ntago nayo ngenda n'amaguru cyangwa ntago nanjye ngenda n'imodoka nanjye najya nicara ku igare nanjye nkanyonga nipine nkari hindura ubwo bazamara imyaka 50 rero bigenze gutyo naba kandi arabwo makobwa batoya bagifite intege bazi kugenda bazi kwidarapa icyo nicyo ariko ikintu cyo kuvuga ngo condition nuko hajemo abakobwa beza ntago ngende nzakemeranywa aho nabo kuko nimba hajemo ubwiza harimo icuruzwa ntago harimo inyungu ntago harimo izindi nyungu zo guteza isiganwa ry'amagare imbere ahubwo barimo barashakira bari abantu baje mu isiganwa ry'amagare abakobwa beza bo kugira gute bakubakoresha ibyo babakoresha
ubobi reka nkubwi ubobi nubwenge nubwiza nubwenge ni ibintu bitandukanye nuzana abakobwa ukurikije ubwiza uravuze ngo abakobwa beza nabwenge bafite se abenshi babigenderaho kuko bazi kubwiza bwabo buzageraho bubanyuza abenshi babigenderaho urumva yego uzarebe no mwishu no kwishuri no mwishuri misegonde rusanga abakobwa beza kwiga batabyitaho ako cyakora ntabwo ntamanya wabyo baba bafite ariko babandi babi none se natiga akagira nuko asa urumva azarisha iki abo nibo barongorwa mbere cyane usa urakoze uzasanga n'abakobwa benshi beza yego batubaka ni rujya rukomera ariko banyira kigunu na banyira kigushu aravuga ati nimva hangaha se muho nimva muri uru rugo nzabonaho undi mugabo nzakurayo undi mugabo arwana no kugira ngo wa mugabo atazamucika ariko umukobwa mwiza kugira ngo bakure urugo ruremye yego biragoranye kuko abakiyumva abayumva ko niyo wagenda yazabona azazundi nayo ejo wongera hagenda hazundi no mwishuri abazi ko professeur ari bumurebe neza akamwongera hamanota namuhamagara hari akamwongera hamanota namwikaraga hamwerekire namwikaraga akamukora ku kibuna kemera ibintu birabasawa sibyo kawundi bo rwose bacibiri babaya abara ubwiza arakenshi bujya bwica abantu mu mutwe bukabangiza nicyo bajya bavuga ngo abakobwa benshi akezi ntibo akenshi ntago bubaka yego kubera kwiyumvamo no kwireba muri miro arakabona n'umukobwa w'igitangaza bisobanura rero ngo turudi Rwanda nayo nireba nabi yego izamera ako rero n'utu tujipomba mbona bambaye n'ubundi se watuzaramo umwana se utari mwiza koko ntago twamubera yego tujipomba ndibe ndimo ndabihuza nk'ibya Prince Kid bifata ubihunza ibyo bintu n'utazabona amaherezo bibaye nk'ibya kwana dufite munda zero duteye neza munda zero aho ngo haratubuka ejo bundi buse iki kidangira nari ngifite uyu mutima nikoreye imbere yanjye harwo nari mfite reka bazamugire muri zingaro kabirureho ukuntu bizagenda unda zero hano bakobwa rwose yikatagaruka left and right ariko abaho ariko rero mureke mbabwire mwabahungu mufite ikibazo kitari kimwe pe subundi reka ubundi abakobwa beza muzaborongora mu mamare nge nicyo kibazo niba ko ari benshi ko mugiye kuzigira inyana z'akarere oya tuzajya dushaka bane abagabo barabuze rero byarakomeye wamuhamuga niwe yandirimbo ariko nanone bari abakobwa icyo nababwira ni bihe agaciro bajya muri turi du Rwanda bakora akazi kabajyanye akatabajyanye bakihorere oya gahunda ni ugufata afata oya pe bafata ya turi du Rwanda bafate nayo aba boss ntese nibo bakeneye kubaho neza ifaranga naryo ni byabajyanye ariko ntese urashaka kubuza abana gukundana n'abandi bana wowe erega gukundana ntawe ubyanze ariko ubwo bucuruzi bwo gucuruza abana b'abakobwa nibwo nge ndi kwanga nibwo ndi kwamagana sibyo nibwo ndi kwanga nimba umwana w'umukobwa agiye mu kazi nakora akazi ibindi nabyihorere kuko barimo baramwangiza uwo ngo aramujyaho narangiza kumujyaho yigendere namara kwigendera nuvuga ngo ese naramusigira amanuza amafaranga cyangwa se harya bayita amadovize nayo mu bukerarugendo amadolari reka tuyite amafaranga amafaranga narayamusigira kandi muri iyi minsi urabizi ko hari akazi karabuze ari abantu barakennye kandi umukobwa akeneye kwisiga amavuta meza akeneye kwambara agakanzu keza kavuze ugasanga umwana w'umukobwa i Kigali aba mu nzu y'ibihumbi 500 yego sibyo afite telefone ya miliyoni yego agenda mu modoka cyangwa se afite umushoferi umutwara wenda yishyura ibihumbi 800 sibyo kandi umushahara wo kwezi ku kazi ni ibihumbi 200 andavahe ikibazo njya nkunda kubibwira kandi nakazi afite njya nkunda kubibwira mwabana b'abakobwa muri kwiyangiza mwe muba muzi ngo muri gukorera amafaranga ariko muri kwangiza future asubundi ubwo ako kazi ubwo yagakora ku 300 we afite depense zingana gutyo none ashaka kuba afite akazi ubundi akazi akenshi cyane kamwe kamabonye hari ibara address urumva akenshi na adresse iyi adresse yayifite kuri ibyo wa wundi nyine arahamusa ngo ukora iki ngo ngiye ngo nkora makeup ngo nkora makeup ariko ugasanga afite iPhone kandi ugasanga hana ngo akora makeup ni mu kazu kata pima kabiri kuri kabiri urumva ni ikibazo rero buriya gusa nyine amafaranga buriya hari ibintu bibiri namaze kubona bimeze nk'aho biyoboye isi cyambere ni amafaranga Cyakabiri ni umugore
amafaranga n'umugore mwabahungumwe mwabahungumwe mwabagabomwe mwibuke ko hari ahantu museseka hari igihe muzaseseka mugakuramo intozi habamo ni intozi gacye se nkeya hari ahantu kizizaba rya rere umva ari kizizaba ry'ibipipe ibipipipe muzajya mubikuramo hajemo intozi abeza mubone bikimero mujya mutekereza ko yaba afite n'ikimero kubera umuti afata kubera ikinini cya buri munsi amira hanyuma nujya guseseka hari ahantu rero byebura uzashaka umufuka umufuka uzambara umufuka usesekeshemo mwabahungu mwemusesekamo nta mufuka mwambaye mwabahungu mwemusesekera amaho bizabakoraho mujye wamenya ko ari muri guseseka ari mu muriro mwabakobwa mwemera ko basesekamo nta mifuka iriho mumenye ko ibyo babasesekamo ibyo babamenamo ntabwo ari amazi ejo ndizaba ari nyarwege nitaba nyarwege umenya neza ko iriya miti ufata ya buri munsi ya buri minsi itatu ufata ngo udasama urimo kwica itazakora urimo urica imisemburo urimo urica imisemburo ya misemburo urimo urayangiza ejo uzashaka ntubyare nunabyara ujye ubyara abana b'ibigoryi byana biraho usanga umuntu abyaye umwana ufite igitwe kinganangana gutyo kandi wabona umuntu wigeze umutwe munini ugasanga umuntu abyaye umwana udafite intoki ugasanga umuntu abyaye umwana ufite ibibari byose ni ingaruka ziriya miti mwafashe mbere yuko mugera igihe cyo kuba mwagira mute mwabyara mwamaze kwangiza imisemburo yanyu shiro nimushaka ntimubyare ntimuzarenganye abantu kuko nimwe mwishoyemo ibyo mwakoze mu wamubizi yego ntabyo ni ikindi kibazo ibyo rero nkahita mbihuza na story yindi ni story ebyiri zabaye mu gihe gisa nkaho wenda cyahuriranye story ya mbere y'abantu batangaga amafaranga cyangwa se abantu batanga amafaranga muri yo kugira ngo bigaragaze cyangwa se muri yo kugira ngo bidarape ko cyangwa se abantu babamenye story ya kabiri ni yabaye abantu bashobora kubakinira ku ibendera n'uyu munsi umuntu ashobora kuba yajya mu murenge ugasanga avuze bya ya magambo bagomba kuvugiramo n'ubundi barimo kurahira ku idarapo ndetse naryo ry'igihugu yamara kwikora ugasanga kureba ibindi bintu bitari byiza ibyo byagaragaye muri filime cyangwa se byagaragaye mu bantu barimo bakiramane ndetse na nyambo ubwo bajyaga kurahirira ku idarapo kandi barimo gukina filime we reka dutangire no kuri iyo story ubyumva gute biriya bintu kubihuza itegeko se buriya nta kintu bivugaho byanga bikunda buriya nyeka ko itegeko ku bijyanye no gukinira wenda ku birango by'igihugu cyangwa se ntekereza neza ko ibirango by'igihugu bifite amategeko wenda bihagarara bifite amategeko abigenga sibyo babaye barabikoze barabisaba uburenganzira it's okay birashoboka ko babisabira uburenganzira nk'uko bajya basaba uburenganzira abantu bagakina bambaye uniformu bagakina filime bambaye uniformu za gisirikare bafite n'imbunda sibyo ariko babaye barabikoze nta burenganzira bahawe batarabisabye ntekereza ari itegeko ribihana sibyo hari ubundi buryo bari gukina filime badakoresheje idarapo birashoboka ariko nimba bararikoresheje leta ikabibona ntigire icyo ibikoraho bisobanura ngo ubwo wenda babisabiye uburenganzira sindi bibita niwo konte cyane kuko birashoboka ko babisabiye uburenganzira kuko ntekereza ko ibirango by'igihugu bigira amategeko abigenga hari umuntu hari ahantu bigeze kwiba idarapo mu kagari ka hehe mwakabyaramwe hari akagari ahantu nimba ari za Nyamasheke bigeze kwiba idarapo iryo darapo ryageze abaturage bose bageze ako kagari byabakoze inama yarabaye ibaza idarapo nimba bararyibye nimba rya bararice sinimba kuko babigenje gutya bararyibye niko mbyibuka nuvangura rero ibirango by'igihugu bifite amategeko abigenga bisobanura ngo ntago ari byo gukiniraho babaye barabikoze nta burenganzira basabye cyaba ari ikibazo ariko babaye barakoze barasabye uburenganzira mbese tuvuge ko iriya filime nta muntu uba muri leta cyangwa se uba mu nzego za leta waba warayibonye ntabwo bishoboka birashoboka cyane ariko nabo ninyeka ko biriya bintu kugira ngo bikoreshe nabwo babikoresha mu nyungu wenda rusange wenda inyungu rusange apana byo bivuga ngo tujye kubicururizamo ngo kuri YouTube nyine nicyo nari ngiye kuvuga message ugomba gutanga wenda igamije icyo runaka wenda ukagenda ukabya ubundi ibirango by'igihugu bikoreshwa hari message igiye guhabwa abanyarwanda runaka sibyo
nico narindimo ngaruko mvuga ngo babaye barabikoze bakabikora babimenyesheje tabaha uburenganzira wenda hari gihe yaba ari message irimo baba bagiye gutanga yego leta ikabibemerera bakabikoresha iryo nakosa ririmo nakosa ririmo ariko nimba barabikoze ku nyungu zabo leta itabimenye ikindi nta burenganzira bahawe kandi nta ninyungu rusange zigamijwe cyaba ari ikibazo bazahana cyaba ari ikibazo kuko nzi neza ko ntago izi filime zizareka kurebwa n'abantu bose ari abantu benshi baba muri leta bazazibona ntago ro byazarangira gutyo niko mbitekereza yego yego kubijyanye no gutanga amafaranga mu ruhame cyangwa se kujugunya amafaranga hasi kugasanga ngo usuzuguje n'umuntu ibyo nabyo ejo wunditsiye nuza murangira tsiye yabigarutseho yabigarutseho avuga ngo kankumvishe hano kanu za 5 zigize miliyoni akazijugunya kubage ni ya bintu bitwaye iki areka nkubwire ethically ubundi nibyo wowe umutima na tuve kubya yego umutima nama wawe ukwereka ko ari byo ese igiye gufasha umuntu ugomba kwiyamamaza hari ngo bamenye ko wafashe ese umuntu uyufasha umuntu uramunagira ariko No, iyo ufashe umuntu usura munagira. Kunagira rimwe kabiri gatatu hari ikintu hari cyo kwiyemera. Kunagira umuntu wundi uramusuzuma. Nimbwa ntibazikinagira bazishyira ku isahani. None ugasanga nawe wemeye urunamye ko kura yatoye. Apana. Iyo nitesha agaciro na gasuzuguro nawe rero urateza umurindi ko basuzugura amafaranga y'igihugu cyangwa ngo baragufasha. Unabaze zira note ntabwo zagiraga nk'ibihumbi 30. Cyangwa 50 nubwo yaba ari na miliyoni agaciro kawe agaciro k'igihugu cyawe kagura iki abastare nabo babantu b'ibyamamare badufashe ntabwo yuzanye umuntu kugira ngo amenyekane ari ukugenda nyanyegeza amafaranga mu mujyi wa Kigali abantu barwanira inote bahakomerekera inote zicika bakomeretsanya ntabwo ari byo mufashe ugende ufate igikorwa cy'urukundo rwose ntabwo gufasha binaniranye ufata ipinda ugende uvuga ati association y'abantu bacuruza ibi bintu ngaya ndabafashishije aho ngaho rwose ushaka kubikamere ariko bikorwe mu buryo bwo kubaha amafaranga no kubaha buri gufasha kuko harimo kutubaha amafaranga harimo no kutubaha abo uri gufasha uvuga ngo urafasha kera ntibagega batwigisha ngo akaboko k'iburyo ni gatanga akimoso ntikabimenye nukwanga ko umuntu azajya atanga atari umutima wo gushaka gutanga ahubwo ari umutima wo ari gutanga kugira ngo umenyekane Dr ntabwo mwatu kako wabyumvisha none se ubwo nyuma y'icyo kintu umva narenza iki niki kindi narenzaho kirenze kuba akaboko k'iburyo ni k'ibumoso ni gatanga k'iburyo katagomba kubimenya ikindi hari abantu muri babumva ko nibatanga isi yose igomba kubimenya yego byitwa nk'ubwibone ntago birari ari ugutanga ntago birari ugutanga n'ukwibonekeza yego ntago ufite objectif yo guha umuntu ahubwo ufite objectif yo kugira ngo buri muntu wese amenye ko uwo muntu wamuhaye sibyo kandi biriya bintu nubikora gutyo n'ukuri pe ntago imana izabiku ntago imana izabiku nta mugisha imana ntizabiguhembera kuko ntago wabikoze mu ibanga babikoze kuri public ikintu cyose bakoze rero kugira ngo bakubone nta mugisho uzakiboneramo nyine icyo kintu nakivugaho noneho witwa ngo uri umukozi w'Imana warasomye bibiliya sibyo uzi ikimana ivuga ku muntu ufashije undi uzi ikimana ivuga ku muntu utanze uzi ikimana ivuga ku muntu uhawe ese ugira ngo wahaye kuri umujugunyira wa mugani we uretse ko wenda abanyarwanda tudakunda uretse ko mu cyubahiro ngiye ubundi numva nigomba nanga umuntu usuzugura nago munusuzuguru wa kunagira byonyine n'agasuzuguru yego kunagira n'agasuzuguru banagira imbwa niyo n'agasuzuguru baracyazi nagira zo imbwa kandi nazo basigaye bazubaha bakazishyirira mu kantu gutya n'imba ari inyama zazo bakazishyira hari mu kantu zikaza zikazihasanga sibyo bisobanura rero ngo nta cyubahiro cyari kirimo de ben ntazicire ngo yumve ko bamwubashye kubera bamunagira ari amafaranga de ben nta cyubahiro baguhaye barayaguhaye urayari baguhaye n'ubundi uca bugufugira ute urayatoragura ni ukuvuga ngo wamuciriye bugufi kuko yaguhaye bisobanura ngo ntago yaguhaye akubashye ahubwo yaguhaye agusuzuguye ko ntacyo uri kimbere ye nta n'icyo uvuze kuko iyo ugira icyo uvuze aba yaragusanze mu rugo n'umugore we mu cyubahiro cyanyu akabaha amafaranga akababwira ati ndabafashije ndabaremeye ati mwakire mwakire ndabaremeye bana banjye
Imana ibaho umugisha muzagira urugore cyakane yapfunyika muri kadakaba ya muri kado ntago kwabera ku karubanda erega mama nabonye na sinzi n'undi munyarwanda kazi nabonye nawe wamwiganya akabikora we parahari mu kwa bwa DB parahabibonye parahari nimbari ni ari kuru ntese bisubize wowe ego uziko nagiye kubara nkabona nawe araje no tunote dukura misakosha tunaganaga tutageze no kutunote na 20 tunaga ese wese bwa washaka kwerekana iki mko nawe se baruje gufasha DB nawe wari umu diaspora aruvuye hanze ubwo nawe ushaka ko nawe bazagufasha rero ko mwagiye mureka kwiyemera bya mafuti byanyu bidafite shingira se buru ubundi wafashaga DB no murushiki kwe yamaze gutegura ubukwe bwe neza amafaranga yafite wari uyamuhaye ngo yamaze cyo abuze ko yamuhango yakoresha ubukwe byebura yongera n'ibizakira abantu uje kuyanaga imbere y'abantu washaka kugaragaza siki mwagiye mure kubwemeza budafite 12 urimo uratanga amafaranga kuri kandi wasanga nta iwanyu mu rugo buri hari ibibazo nka 500 utigeze ukemura wasanga ufite ababyarabaye bambaye ubusa batambaye ese subize ko ari umukire ara ni umukire ariko nawe wo kujya uvuga naba bakire ariko ko umukire bivuga kudakora amakosa ariko ibyo bintu mwehe ni ibiki cyane ibyo kwanga umuntu ari umukire yitwa Karora ahita yitwa Sharire ego Charis cyangwa Charire ibyo bintu ntago njya mbikunda kuba uri umukire no kutiha gaciro ni ibintu bitandukanye y'umukene ni umukire baturanye ariko ibyo ni ibicyo uri kuvuga ariko reka ubu twese iyo tuza kwa bakire mwari kujya muco abakire bari kujya bacukurirwa nandi imisarane izo bese zanyu zari kujya zicukurwa nandi se ko cyumva nagiye mutwubaha ntimutunagire nk'iyi umusare nawe buzanye munaga ari keze none se sibyo imva zanyu zari kujya zicukurwa nandi iyo abakene tutaza kubaho ah mukanyu uravuga ni isanduku none si isanduku zanyu zari gukorwa nandi ego ntago rero guha umuntu ari ukumwereka ko umusuzuguye kare ya nagasuzugura kare nta nubwo aragasuzugura n'agasomborotso guha umuntu ukamujugunyira ese buriya babuze abandi banyarwanda bafasha bafite ibibazo bitandukanye kandi bafite buriya DB n'ubundi ni umuntu wo guhabwa amafaranga angana kuriya uzi bibaza abanyarwanda bafite ako site bene ayashyize mu yandi hari ikibazo kirimo ko nafaranga ryanga kujya hanze ko ari byo kuyashyiramo ariko bayashyizemo mu buryo butari bwo ari amafaranga batanze hariya iyo bayafata bakayaha impfubyi dufite impfubyi hano dufite abapfakazi bakeneye kubaho DB ni umuntu ufite aho yageze ufite icyo yagezeho nge bufasha bwahawe DB nta gaciro mbwa kuko DB afite aho yavuye afite naho yagiye dufite abana hanze ahangaha baba hanze dufite abapfakazi bafite abana bananirwa kwishyurira ishuri ari amafaranga yafata akayajyana mu kigo runaka kibamo impfubyi cyangwa akayaha umupfakazi runaka akambwira ati ndakuremeye bihase byitwa kwa kangara nuko yari azi ko DB ubukwe bwa DB buzarebwa n'abantu benshi yashakaga kugira ngo ahubwo agaragaze ko yakize ntago ari ukugaragaza ko afashije DB ntago buriya ari ubuki ntago ari kuri abakira yavuye mu rugo yabipanze avuga ati n'uwo ndamuhereza angana gutya biriya ni ukugaragaza ko wakize kandi mwana hari abantu b'abakire isi ifite abakire kandi batigaragaza ntago buriya rero ntago ari ubukira ahubwo n'ubwenge buke ntabwo ariko navuze uwo bivuze muhe nyine ubwo hajemo akantu nyine ni wabivuze hajemo akantu kamwe ka dizirayike seriyasi harimo ubwenge butari sawa pe n'ukuri abo si twabafata nk'abagore bo muri iyi minsi ngo basigaye batanga amaturo ngo kugira ngo babyarera ngo babyare cyangwa ngo basengere abakobwa babo ngo bazabone abagabo ibyo byagaragaye kwayo ngo jo mbabwire mwabantu mwe bake nimba hari abantu nabonye binjije ba mbere umuntu wese witwa umurokore imana simba tutse mwihangana ariko mufite ubujiji bubare no mu maraso no mu bwenge no mu misokoro yego gute rero imana ntago igira ko ntabure imana ntago igira secrétaire nimba imana itagira secrétaire imana ni directeur imana ufite kuyigeraho ko kanyika gukemurira ikibazo cyangwa ikakihorera yego waruzi neza ko none se nimba imana ivuga ngo musenge ni musenge mushyizeho umwete n'ubwenge bwanyu nzabaha icyo musabye ese nimba unaniwe kwisengera we nk'umukristo wemere iyo mana yawe biri gupfukamira biri guhamagara ukajya kubwira undi muntu ngo nagusengere what is that one ese imana yarananiwe kukumva we nyiri ikibazo ugifite wowe utekereza ko izumva uriya utazi uburibwe bw'ikibazo ufite ntese ubwo niba umupasera we muntu wa mbere ugera ku mana wowe ufite ubushobozi bwo kugera ku mana pasera asagera ku mana gute ese niba senga bahurira he ndashaka abapasiteri bambwira ahantu bahurira ritarenga amabati uretse gato ndashaka abapasiteri bambwira ahantu bahurira n'imana ndetse iyo bagiye mu butayu muba muri kumwe nabo mu butayu he imana iba mu butayu ese niba ari imana ishobora kuba iri ku musozi kandi nayo yesu isengeraga ku musozi n'ubizi imana iba mu butayu
kandi ushaka kwiyenza nawe ntabwo niyenza mu butayu imana irahari imana iba mu butayu imana ibi ahantu hose icyarimwe ahubwo abantu bavuga imana iba mu butayu ikanyarira se ho abayiki abantu bavuga imana iba mu butayu ashobora kuba atari imana tuzi ubwo ni yindi imana yabo oya ni imana yo mwijuru dusenga imana yo mwijuru ba hose eh icyarimwe ikorera ibintu byose icyarimwe oya nawe nese abajye bavuga ko bajinya ikanyarira bakamara iminsi 5 cyangwa se bahakura iki ngira ikintu bahakura yavana imigisha se ivuye he ivuye ku mana aha urakoze cyane abantu bose bagiye mu butayi kanyarira barabyaye abantu bose bagiye mu butayi gusaba bamwe baranarongowe abantu bose bagiye mu butayi gusaba ubukire barabufite bamwe barakize bakize kubera ko Imana yagennye ko bazakira ntago bakize kuko bagiye mu butayi my dear nyine Imana yarabumvishe bumva akabaroka ari ibyo rero buri wese ujyayo yajya avana ibyo yagiye gusengera nese ushaka kuvuga ko nokanye ko batasubijwe basubizwe ikize none se nimba barasubijwe baraza guhereza pastor amafaranga y'iki ngo basengere none se niba babona ko pastor azabasengera akinginga Imana pastor se warisengeye ndaguha urugero reka ngo urugero kuri yongo yongo ntafunze kucyo atasenze Imana ngo ntibamufunge kwa sengera abandi ngo babyare nimba ushaka gusengera Imana ngo abantu ngo babyare kucyo utisengera ngo reke kukugeza hi ibyago ashaka gusanga wende Imana yari sinzirije ibyo byashoboka mufite ubujiji bwinshi buteye nubwo ese ubwo Yesu burane yovuga kuko utaryama wenda akaba yarasinziriye akaba atarumvishe yongwe padiri akajya pastor akajya akabwira abantu ati muhagarare hano mu mpamaturo hanyuma mbasenge ariko Imana murayigora noneho we yajya kubaka urusengero uretse gato yajya kubaka urusengero agahamagara abakristo ngo nibaza n'amafaranga yabo nuwari ufite igiceri cy'ijana cyo kugaburira umwana akakimuha ngo agiye kubaka urusengero yego kuki pastor isaba atajya mu butayu ngo asenge Imana ishaka ubundi buryo cyo ziransengero igeze imari imyaka 5 zitaruzura kandi batanga amafaranga buri munsi naha urakoze pastor ntasenga se ehe ntasengera abandi kuki adasenga asenge Imana urwubake mu minsi 3 Imana siponda amatafari urakoze cyane uri kunsubiza ibisubizo amatafari bayapondesha amafaranga aha kuki se adasenga Imana ngo Imana imuhe ubundi buryo cyangwa se barwubake mu myaka uburyo ni mwebwe icyo ibyo ni ugusoroma ubushobozi kubatabufite sibyo ibyo ni ugusoroma ubushobozi kubatabufite umuntu arashonje afite ikibazo cy'abana batari kujya ku ishuri wowe uramubwira ngo nazana amaturo kugira ngo abana bazajye ku ishuri na twa tundi dukeye afite uri kutumukuraho abakristo mwagiye mureka kubinjije muture kuko ari ngombwa ko mutura ariko mureke gutura kubera ko pastor yavuze ngo mpa amaturo hanyuma habiki buriya yongo ahantu yicare ntari kwicuza ibintu yongwe yongwe Nana mwibiye bibiliya muri gereza ntago abimenye ko ari pasteur bayimibye ari he cyangwa usanga ari ibyo n'umuyoboke atasenze ngo bibiliya ntibayibi atasenze iyi bibiliya ntibayi ako nyine tekereza pasteur biba bibiliya urumva atari n'ikibazo yaravuze ati ni kibazo gikomeye ati ubwo se wazashatse uburyo ujya kumutera inkuka mu guri indi bibiliya oya pe yongwe we rwose muvandi uri kuzira ibyo wakoze uri kuzira ibyo wakoze kandi wabikoze ubize ko ari ubwesikoro uri gukora tugaruka ku bagore noho nabo bavuga yuko bagomba gusengera ngo abana babo ngo bagiye kugumirwa wasengera umwana we kugira ngo azarongorwe wowe ugatanga amafaranga harya buri umugabo atangwa n'amafaranga cyangwa umugabo atangwa n'imyitwarire twagize hari umugore nawe wagarutse muri dosiye bavuga yuko ngo yahaye yongo amafaranga kugira ngo asengere abakobwa kuko akabona ko bagiye kugumirwa waba se noneho reka nkubaze wowe nyina byakunaniye kubasengera nka nyina wababyaye ego kandi Imana ishobora kukunga umwana umwana kumubyeyi n'umubyeyi kumwana amasengesho agenda direct twe niko twigishwa n'ukuvuga ngo niba amasengesho y'umubyeyi agenda direct ku mwana amasengesho ya pasteur ntacyo ari bugufashe mubyeyi amasengesho ya pasteur nta wowe uribwe ufite d'abord ni wowe uzi uko bungana ni nawe uri butakambira Imana ukurikije uburibwe ufite ni gute undi muntu ari bujya kuririra Imana atazo uburibwe ufite ukuntu bungana kubwo uburibwe bukabije kubwo uburibwe bwawe bukabije ngo ikumve eh sibyo ubu wari ufite Imana irabuzi nawe urabuzi pasteur uhaye amafaranga ajye kugusengera ntabwo uburibwe afite ubu avuga ngo ara pasteur basenga ijuru ngo rigafunguka ngaho nirifunguka ngo nirifunguka ngo yarave muri gereza Bese si bigeragezo kandi ngo bigeze zikarande. Bigeragezo by'ibyaha. Hari bigeragezo tugira by'ibyaha. Erega guhuguza ntago ahuguza abantu bene kare akagenda Imana izabigwere mu mugisha. Ntago ahuguza abantu bene kare akagenda. Niyo mpamvu nkubwira ngo icyo ukoze witegure ko nawe uzagikorwa. Biriya izira ni ingaruka z'icyaha. Kandi baba barakoze bagambiriye.
Yongwa arabizi neza ko nta bushobozi afite busengera umuntu ngo ikintu Imana itashyizeho kigeho. Arabizi neza arishobora ko icyo kintu kidashoboka. Kandi arangwa yasengeye ngo Imana igakora ibitangaza. Ariko yongwa atangura ubyaro. Yongwa ariko mwabakirisha. Ahubwo yabaye atatangura ubyaro nyine abatabyara yongwa afite abana batanu zabase. Yongwa atangura ubyaro kuba baryamana akamumena impanga dia. Ntago atangura ubyaro ku magambo avuga. Eh. None ahubwo amafaranga baya basagutse mwabuze aho muyashyira mujye muya abakene bayarya ubundi murindagire mabaya na amafaranga baya baye ubwo nuhere ufata ufata barokore bose ukabitinjije exact mana yanjye bega barokore yongwe ase kuki bajya gusenga iminsi ngaye kuri ngahe ariko yongwe ntabwo atanga amafaranga yongwe ntabwo atanga umugabo uretse na yongwe nta n'umupasteur uzaguha amafaranga nta uzaguha umugabo nta n'uzaguha urubyaro senga imana uyipfukame bitakamira ujye mu cyumba cyawe upfukamira imana uyibwire wowe ni woze uburibwe bwawe umanura amarira imana buri ikunda amarira imana ikunda umuntu urira uhamagara imana upfukame mu cyumba cyawe ubwire imana uti imana yanjye ndababaye wikingirane bwanjye wikingirane mu nzu ihamagara urire yagasa yongwe sazasenga wowe hari ikintu ndi kubabwira mutari kumva yongwe ntagaze ubu barufite wowe yego ntagaze ubu uribwe ufite muri wowe nta nubwo ari busenge yumva ikimubabaje ariko wowe ni wisengera imana irareba impimbiri mu mutima wawe igusubirizemo igusubirizemo yego yego ntimukagereho mureba abantu imana yagiriye neza ikabaho udufaranga duke mutangira mwumve ko ngo babana n'imana oya ubukire no kubana n'Imana ni ibintu bitandukanye ngo yongwe ngo afite amavuta ariko ubundi amavuta nashaka kubabaza abamvuta n'iki uri umukristo amavuta n'iki reka ngenza y'ubuto ngenza igikotori abana bisiga neza ubwo ayo mavuta baba bisize bo nayahe ngo Imana ngo yagusize amavuta iragusiga kera twajyaga turya amamesa ariko nshaka tugarukaho Imana iguhaye ubushobozi bwo gusengera abantu sebyo urasengera abantu ibintu byabo bigakemuka kandi nawe ufite ibibazo wasengera abantu bafite inyatsi wowe kuki udasenga ngo ibyo bibazo byawe ibikureho nimba usenga koko yongwe yaba ari umuntu se buri abakristo bagakwiye gufatira urugero kuri yongwe iyo aba ari umuntu usenga afite amavuta nk'uko babivuga ntabwo yakabaye ari muri gereza nimba abasha gusengera abandi ni gute atasenze ngo bareke kumufunga ni gute atasenga ngo yisaba abantu ese n'ubize ko n'umudogiteri nawe yarwaye avurwa n'abagenzi be Ese usha kuvuga ko umuntu udatuzi ikintu atagusengera ngo kibone? Ntabwo bibaho. Reka nawe. None se nimba umuntu atagifite baragise arakigusengera agusengera gute? Umuntu ufashe inzira ugiye mu rugo rw'umukecuru uba mu nzu itagirana sima uparitse rava hariya wumva ukuntu abantu arinjijiye uparitse rava hariya uba mu nzu y'umutamenwa ngo ugiye kwa wa mukecuru ngo aguhe umuti ngo uzabone urubyaro. Wumva ubujiji? Ngo fita amadayimoni ngo binuza ngo bakarande. Mwaretse ubujiji koko. Mwaretse ubujiji ko Imana ihari kora, ko Imana yumva, tugatakambira Imana ko ariyo gukemura ibibazo byacu tukareka gutakambira abantu. Amen rwose. Ako ko ndakumvisha. Nukuri nta kintu umuntu yagufasha. Muntu ufata inzira ukajya kuraguza. Nawe muntu uha pastor amafaranga mwese muri bamwe. Ntaho mutaniye. Mwese mwaraguje. Kuko nukuvuga ngo Imana musenga ntago muzi kibumva. Ahubwo muzi ko yumva abandi kurusha uko ibumva mwebwe gushaka visa kandi na nyoko atarigeza yibona ngo nguhaye visa ngo ejo zajya muri Amerika igo iseze abantu bajya kubwira uri kubikubwira nta nubwo ararenga gatuno nta nubwo arajya muri Jaguar ngo ajye ni Buganda nta passport nta rese passport rese pass ngo ajye ni Buganda warakumvisha uburyo ki uzajya muri Amerika Imana ibimweretse Imana ikora ibitangaza cyo dasenga Imana ngo nabajye muri Amerika arahanze oya shaka badashaka kujya bavuga ngo ujya gutera uburezi arabwibanza aba ese batari ariko ahereza yabandi hari umwana wuriyo yoherejeyo ariko ahereza yabandi abandi bagore cyangwa abandi bagabo hari muri umuntu nawe yoherejeyo yasengeye ajyayo arabyanze se
hari uwanga ibyiza kwa bibura ayakunda urwanda ngaho ni mu rukunde maze muhereza abandi hanze babye igo yego murimo murati ngo azanyu mukarara musengero ngo zanyu zatonzwe n'umwanda abana banyu birirwa nibimyira abana banyu birirwa badakarabye ego abana banyu birirwa badakarabye ngo muri mu rusengero umugabo wawe ya kumva akeneye umuga umugore akajya kuryamana n'umuyaya warangiza ngo umugabo yaguciye inyuma dia ubwo se ahubwo ataguciye inyuma yakora iki ataguciye inyuma yakora iki uri mu rusengero waraye mu rusengero iminsi itatu uzi ko ufite umugabo ugukeneye wakuzanya akeneye ko umukemurira ikibazo icyumweru kirashize ngo uri kwiyiriza kandi afite n'ikibazo koko aragifite kuko icyo kibazo nicyo cyakuzanya ntabwo wazanywe no kujya gusenga sibyo senga imana uyisengere mu nzu uri kurara kugasambi kandi hari motora mu rugo karareho abagore b'abakristo bafite icyo kibazo n'ukuri ibintu ndi kubabwira nayo babwira nk'umuntu ubizi kandi ubihagazeho nge nagenze mu ngo nyinshi z'abakristo ugasanga umugore wagera kugira ngo mumaze mu masengesho iminsi itatu wareba urugatashye mudi ugasanga ibyatsi byageze ku muryango atazi no guharura ku irembo ugasanga isimiheruka gukora kwa mu minsi itanu ishize uwo mugabo uzatahira muri uwo mwanda dia nagenda akajya kwa nyira misago uzi gukaraba witeye agaporofe washashe neza azahabye akamufata neza ejo zavuga ngo yaramutwe ntago ariwe wamumuhaye ubwo bajya bacu umugani mutangwa ngo umugabo niba ati yego iyo uri sakaye nabi umuyagurije rigigira kumuturanye leta riguruka ugasanga abagore barakwabari kurira kuri social media ngo abagabo bacu baryamana n'abayaya bakora iki se babigenze bate barabaryoheye babigenze bate nta kindi bari bukore kuko umugabo afite umubiri kandi yakuzanye ngo umukemurire ikibazo none ikibazo nturi kugikemura uri kujya kurara mu masengesho subwo wujuje inshingano umwana wawe imyenda yamucikeho ntabipesa ubiriho ntubibona ego umugabo arataha akaryama mwishuka icyumweru ngo agiye gusenga uri gusenga iki mwabagore mwamba bare ntimunteze satani akabantu banza no bafitwe noneho ngiye abagore babarokore buri amureke mbabwire mwabagore ahubwo mugira abagabo bitonda n'inama mushaka kuza kuri social media kwiyanika mu byihorere kuko ikintu gituma abagabo banyu bagenda kirahari yego nabacu baragenda ariko noneho umugabo nagende ariko nibura utabigize mu ruhari ngo ubiciro ry'imigani mu baturanye ubiciro ry'imigani mu baturanye kandi ari nk'umwana wundi n'ubundi umugabo ntago wamubyaye umugabo najya ahantu basasa neza akajya ahantu batunganye rero agasa ahantu hari fresheri hahumura bateye akadodora mu ishuka iwawe arara yigaragura mu mwanda ntabwo azagaruka inda zigiye kumurya ntabwo azagaruka icyo yakirirwa kimubaba madamu wawe urokore mbagire inama kandi inama mbagire muyumve amasengesho ni musenge ariko mugire n'imyanya yo guhurwa urwanyu mugire umwanya wo kwita ku bagabo mugire umwanya wo kwita ku bana ego yego ibyo byanyura byakwirirwa ngo icyumweru kirashize ndi mu masengesho ubusengesho ubahumva kuko nk'ayo masengesho ubundi ubamva imana iri buyemere umugabo wawe ari kurara yihindukiza imbeho yamwishe yagushatse ngo umupfumba tumumare imbeho umugabo arahindukiza imbeho yamwishe umugabo arahindukiza yakubuze aragukaba akabakakubura arahari kunana kumureba kandi hari hari umuyaya wariye neza ufite ikibuno kigera hariya hirya wahaye amakaroni n'izo mayoneze azamuca hejuru rwose ndakurahiye kandi ntuzamurenganye kuko nawe uzaba wamumuhaye yego cyaki kibwirizwa cyo kirumvikanye umuntu utacyumvishe biramukoraho pe ariko rero reka nkubwize ukuri ibyo abantu muri iyi minsi niba barimo kujya bashakishiriza ubwinshi niba ari nabyita ngo ni ubwinshi mu masengesho kandi bamenye ko buriya umuntu aba agomba no gusenga ariko akajya n'izindi nshingano ikintu cyose agata akazi k'imana ngo yambwiye ko ngo hano ngo atariho ngo atariho ngo isezerano ryanjye ngo riri ngo nzabona akazi ngo keza umugabo ngo umuntu yaramubwiye ngo ubyiranye n'umuntu gatanu ngo barakubwiye ngo uwo mugabo si wawe mubyaranye gatanu ugasigurwa ngo aka kazi ngo imana yavuze ngo niba ari kenkera acuruza ngo mwishanye nabi mwikenkera mwagize ubwenge ko imana yaduhaye ubwenge ngo dutekereze ko imana imitwe yaduteretse ku mutwe ko atari otamarona akaba atari amashu mwatekereje neza mukareka kwikorera imitwe iriho ibisunzu mwamwashyizemo kanta y'umukara ngo mu bipfusha ubusa mwabihaye agaciro yego abagabo banyu baraza kugenda bajya birongorera abayaya niba muba mwabasigiye ejo bazajya barongora n'abana banyu mwabasigiye mu mazu kuko inshingano mwarazitaye ngayo nguko aha
ubwo nyina bagomba kumva nyina ubwo bumvishe nibatumva ababyihorere hanza hari abagore bakeneye abagabo my dear hari umugore ukeneye umugabo yicaza hari akamugaburira gusa kabisa akamugaburira gusa akamuvunikira hari umugore hari abagore bazi agaciro k'abagabo hari nabandi bazi ko abagabo iyo umugore ubundi abagore benshi bafite ikibazo iyo yamaze kumanika akabako ku idarapo akabazi ko yasabwe yakowe akumva ko nimba umugabo yahashya akoze stock hariya urugo tayari rwarangi ntago rwa rurugo urugo ni kintu kigari yego gisa ni warabwirije ubwo niba batumva nyine ubwo bizabakoraho reka ngushimire kuba umwanya wawe mwiza iyo byose by'ibiganiro byo nakagaruka bibutsa ko uyu munsi turi kuri Antorium Hotel nziza ibafitiye services zitandukanye ndetse akaba ari hotel ibafitiye cyo nakwita ngo namafunguro y'ubwoko bwose butandukanye ikabifitemo n'icyo nakwita ngo ni gym uyu munsi umuntu ukeneye gukora sport bano kugira ngo nabwire gisa nayo azaze gukora sport umva wende iki kidigi cyanje cyagabanuka dore wagira ngo mpitemo batatu abantu bose bafite indazingara n'inzi zanjye rwose muze kuri Antorium Hotel rwose babafashe gym rwose iryoshye cyane kandi irimo abahanga rwose babakorera ibintu byiza biryoshye bajye barya n'amafunguro atari mu bya bintu by'amavuta menshi bene byimbwa biba byimbya amavuta ko tuyakunda kusa wareka gafiriti we ukarya ariko wenda ugireye cyo ukarya gukora niyo sport bivemo urye na kaki n'utuntu kudusarade yego ariko bara wa mugana gafiriti wakariye ugakora gym hari kibazo ra nte na kibazo yego ebya bivuta nyine bikuvamo oke ngiye kujya njya gafiriti ndageza nze kurantu uri mu nkore gym yego ubwo nyine kira bakemutse na kindi nimero yawe telefone 0783565393 uzabahamagare bazagufasha reka tugushimire ku mwanya wawe wakoze cyane Sorry, merci beaucoup.